mugoroba mwiza kuri mwe mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio. Wewe wahisemo kuyumvira kuri 48.8 n'ibicu 8, wewe wahisemo kuyumvira kuri 90.3, ndetse nawe urimo kutwumvira ku 107.3 bitewe naho uri muri iki gihugu. Ushobora kuri mu majyaruguru kavuga uti ese nimva mu majyaruguru wenda nerekeje iburasirazuba radio nzayumva gute? Oya wihangayika, kubera ko Energy Radio yumvikana mu gihugu hose, kuko nk'iyo ugeze mu burasirazuba bw'u Rwanda, iyo winjiye mu mujyi wa Kigali cyangwa se iyo umanutse gato yawerekeza mu burenge mu burasirazuba bw'amajyepfo cyangwa se amajyepfo ashyira iburasirazuba bw'u Rwanda, ushyira urushinge rw'inyakira amajwi yawe kuri 90.3, aho rwose twumva gatanu. Kandi nanone kandi iyo werekeje mu bice by'uburengerazuba bw'u Rwanda ndetse n'ibice by'uburengerazuba bushyira amajyepfo y'u Rwanda, ushyira urushinge rw'inyakira amajwi yawe ku 107.3, hanyuma wagaruka mu majyaruguru yose, amajyaruguru yose, nyamuneka urushinge rw'inyakira amajwi yawe ntibukave kuri 88.8. Ya masaha y'ikiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima yageze kandi rwose ndabashimira kuba muri mu kutwereka ko muri kubana natwe gatanu. Kandi hari abanyuze kuri page yacu ya Facebook, barimo kutwereka ko badukurikiye rwose, harimo uwitwa Mugisha Inosbi, uwitwa Tuyizere Olivier ari Busengo, uwitwa Akarabo Solange, uwitwa Manudi ari Nyamagabe, Junior Habimana Daniel Kasi Kabanza, uwitwa Ryamukuru Jean d'Amour ari Nyamicucu, Manihugisa ari muri Rugeshi muri Nkotsi, Eric ari ku Kitabi Isingizwe Olivier ndi kumubona, Twizere Imana Emmanuel ndi kumubona, Bireme Silage wakoze cyane, Jackson Nizeyimana Gakwavu Igisagara, Nizeyimana muri Shingiro, kari benshi cyane, rakari benshi rwose. Ariko kandi nawe nuza kunyura kuri page ya Facebook rwose pe ubutumwa bwe turaza kubusoma, turaza no kubona ko ubanye natwe, bitwereke unyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu, nazo ni ingenzi di. Nyura kuri Energy Radio 88.8 FM, hanyuma iyo page ya Facebook uyisangize n'abandi kugira ngo tujye dukomeza kuyikurikirana turi benshi. Ikiganiro twinjemo cyitwa Inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, ni ikiganiro kidufasha gusobanukirwa neza ibidukikije, ndetse tugamije kubibungabunga. Ibidukikije birimo amoko atandukanye y'ibinyabuzima byose, yaba ibyo tuzi twebwe n'ibyo tutari twabona, ariko byose mu kiganiro Inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima tugenda tubimanuka neza cyane. Ngo hayi ikaze muri iki kiganiro rero nitwa Nkindi Patrick, ariko kandi ntago ndaza kuba ndi njyenyine, kubera ko iki kiganiro ni icyacu, ni icyanyu, tuba turimo tuganira, niyo mpamvu cyitwa ikiganiro, ntabwo ari disikuru. Muri ikiganiro muraza kukigiramo uruhare munyuze kuri telefone zacu zisanzwe, ni 0 7 8 3 1 1 cyangwa se 0 7 2 7 2 7 2 9. Aho ngaho rwose turaza kubana nawe gatanu ku kandi, niyo wanyura ku mbuga nkoranyambaga zacu turaza kuba turi kumwe. Nkindi Patrick guhaye ikaze. Ese uyu munsi turagaruka kuki, turaganira kuki, nihe turi bwerekeze imbamutima zacu? Ngira ngo abamaze kunyura kuri page yacu ya Facebook mwamaze kubibona ko turibuze kugaruka kuri kamwe mu tunyabuzima cyangwa se mu tunyamaswa, mu dukoko duto duto ariko dufite byinshi dusobanuye mu rusobe rw'ibinyabuzima, kubera ko akangaka ko ni umwamikazi w'ukororoka kw'ibimera byinshi bitandukanye hano muri ino si. Iyo bavuze ngo umwamikazi w'ukororoka kw'ibimera byinshi bitandukanye hano muri ino si, ujye wumva akanyamaswa kitwa akanyamasyo. Akanyamasyo rero niko tugiye kugarukaho kuri uyu mugoroba. Nyitwa Nkindi Patrick, ndagushimiye. Thank you.
Reka nongere mbahikaze muri iki kiganiro inkera ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Mu bushakashatsi buheruka gukorwa umwaka wa 2021 ugaragaje ko ku isi hasigaye ibinyabuzima bibarirwa mu bwoko mu moko atandukanye asaga miliyoni 8 n'ibihumbi 700. Nituvuga amoko wumve amoko y'ibinyabuzima atandukanye umuserebanya inzoka iki buri kimwe cyose byose kabiterateranya usanga ibinyabuzima bisigaye ku isi bibarirwa kuri hagati miliyoni 8 n'ibihumbi 700. Ubwo bushakashatsi rero bwerekanye ko hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 2 n'ubwoko bwose buba kuri iyi si ubwoko bwose bw'ibinyabuzima buba kuri iyi si hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 2 y'ubwo bwoko ngo abari amoko atandukanye y'inyamaswa n'ibiremwa cyangwa se n'ibinyabuzima by'inyamaswa ku isi yose amoko atandukanye asaga ibihumbi icumi muri ya yandi agera kuri miliyoni cyangwa se miliyoni 2 harimo andi moko asaga ibihumbi 10 ariko y'inyamaswa zo noneho zibikururanda n'uvuga zigenza zikurinda hasi mu Rwanda. Imibare y'amoko y'ibikururanda ntabwo izwi neza gusa muri parike nasiyonali y'ibirunga ho hagaragara amoko atandukanye agera kuri 27 y'ibikururanda ngo harimo inzoka harimo n'utundi twinshi bigera ku moko 27. Ariko kandi akanyamasyo ni kimwe mu biremwa byo mu bwoko bw'ibikururanda bishobora no kuboneka hano mu Rwanda. Umwihariko w'ubu bwoko bw'ibikururanda nuko utunyamasyo turi mu bice cyangwa se mu byiciro bibiri by'imibereho, aho igice cya mbere cyangwa se igice kimwe ari utunyamasyo tuba mu mazi, hanyuma hakabaho n'utundi tunyamasyo twibera ku butaka. Utu tunyamasyo utuba ku butaka ntabwo dushobora gusurvive nka cyangwa se kubaho mu mazi, ariko tuba mu mazi natwo byatugora kubaho ku butaka bigendanye n'imiterere yatwo. Akanyamasyo rero ni kimwe mu biremwa byihariye mu miterere kuko igice cyose cy'igihimba usanga kibereye rwagati mu gikonoshwa hagati imbere rwose, kandi kikaba kirinzwe ku bice byombi, no kuvuga haba hejuru ndetse no munsi yako aho twakwita kunda, haba hejuru twakwita ku mugongo ndetse no munsi twakwita kunda. Icyo gice cy'igihimba usanga kibereyemo imbere aho ngaho akanyamasyo kaba karimo imbere mu gikonoshwa. Akanyamasyo nanone karangwa no guhinduranya umubyimba wako bitewe n'impamvu zitandukanye, harubwo kigira gatoya cyane kugeza no kuri za santimetero nkeya rwose, ubundi ugasanga kibyimbishije kahindutse kanini cyangwa se kigize kagarara hafi kugera kuri santimetero metero ebyiri rwose turutse ku murizo kugera ku mutwe, ugasanga cyabaye kirekire kirareshya n'ameza ariko kandi nanone bitewe n'imimerere cyangwa se n'impamvu zitandukanye hari n'igihe usanga kigize gatoya kugeza ku masantimetero make cyane. Ahanini rero ngo ibingibi bituruka ku miterere y'uburyo bw'imibereho ya buri munsi y'akanyamasyo, ariko cyane cyane bigaterwa n'uburyo bw'imihindagurikire y'ubushyuhe bw'ahantu akanyamasyo kari kuba. Utunyamasyo rero ni zimwe mu nyamaswa ziramba cyane mu kubaho kwazo, mu kubaho kw'imyaka yazo rwose ni zimwe mu ziramba cyane cyangwa se zishobora kumara imyaka myinshi. Icyakora none buriya ngo bishingira ku bwoko bwatwo, ntago twose tunganya imyaka cyangwa se igihe cy'imibereho. Urugero nuko nk'utunyamasyo two mu bwoko bwitwa Galapagos tortoise ngo tuzwiho kugeza ku myaka y'ubukure ishobora kuba yanarenga 150. Hanyuma kandi utunyamasyo tw'utugabo ubusanzwe ngo nitwo dukura cyane, tugashobora no kuba twapima ibiro bigera kuri 225. Naho utunyamasyo tw'utugore two dushobora kugira uburemere bw'ibiro bishobora kugera ku 113. Nubwo akanyamasyo uko wakabona uhita utekereza ko uko nguko kangana ari gatoya ariko kazakomeza kungana, kubera ko nkwibutse gashobora kumara imyaka 150. Ngaho tekereza ubuhuye nako gafite imyaka 27, wakwibaza ngo mu yindi 113 isigaye bizagenda bite?
ntago ububizi ariko ngo agashobora tugabo two muri ubu bwoko bwitwa Galapagos tortoise ngo bishobora no kugera ku biro bisaga 225 imifuka ibiri hafi na kimwe cyaga na kimwe cyakane imifuka ibiri n'inusu rwose y'ibishyimbo urumva ko ntago hagaterura hasi mu gihe nanone utwo tugore udashobora kugeza ku biro 113 nako urumva ko hari igihe utagakura hasi akanyamasyo kanini iyo kamaze gukora rwose kakandi tugwe ari kanini ngo gakora urugendo rwa kilometero zisaga 10 mu gihe cy'ukwezi kose mu minsi 30 kaba gashobora gukora ibirometero 10 bivuze ko niba kuva mu mujyi wa Musanze ugera mu mujyi wa Kigali hari ibirometero bisaga 90 urafata iminsi 30 ukube inshuro 90 ukube na 90 urahita ubona igihe gashobora kuzamara kavuye Musanze kageye Kigali ibi bisobanuye ko mu gihe karimo kwihuta rwose kari mu rugendo rwako nta kikabangamiye akanyamasyo gashobora gukora metero 60 ku isaha imwe kandi twegutiye kumva ngo imodoka ngo inyamaswa runaka urugero nk'inyamaswa runaka ngo iyo yiruka nk'umuvuduko w'ibirometero 300 mu isaha akanyamasyo ko kagenda metero 60 no kuvuga ngo nta mu isaha imwe gashobora kuba katanagenda ikibuga cy'umupira nubwo twavuze ko utunyamasyo two mu bwoko bwa Galapagos tortoise ariko aribwo bushobora kumara imyaka myinshi akanyamasyo bivuga ko kabayeho kurusha kabaho imyaka myinshi kuruta utundi kabaho igihe kirekire kuruta utundi n'akanyamasyo ko mu bwoko bwitwa Ardabla Giant Tortoise kakaba karitwaga Adowaita rero aka kanyamasyo kitwa Adowaita niko bivuga ko kabayeho imyaka myinshi kubera ko kugeza uyu munsi wa none ubushakashatsi bugaragaza ko kabayeho imyaka isaga 255 akanyamasyo kitwa Adowaita bivuga ko ariko kabaye imyaka myinshi kuruta utundi tunyamasyo twose kubera ko kabaye imyaka isaga 255 uko natangiye ikiganiro mbikubwira rero utunyamasyo tugabanyijemo ibyiciro bibiri cyangwa se tuvugwaho kuba ari utunyamasyo tugabanyije mu mibereho ibiri y'ingenzi gusa abahanga mu buvumbuzi ndetse n'abahanga mu bushakashatsi kubijyanye n'ibiremwa bongeraho ikindi gice cya gatatu cy'ubwoko bw'utunyamasyo bakwibaza uti se noneho utunyamasyo ni gute tugabanyije mu bihe byiciro aka
akanyamasyo ubwoko bw'utunyamasyo bwa mbere narimo otwitwa utunyamasyo nyirizina akanyamasyo nyirizina ariko kitwa tortoise cyangwa se tortie mu gifaransa iki ni kiciro cy'ibanze cy'utunyamasyo utunyamasyo rero two muri iki kiciro twibera mu buzima bwabo bwose ku butaka buriya kara akanyamasyo uzabona ku butaka kagenda ku butaka niko akanyamasyo nyirizina niko akanyamasyo kanyako cyangwa se niko twavuga akanyamasyo k'umwimerere hanyuma ubundi bwo kuvuga akanyamasyo na akanyamasyo ko mu mazi utunyamasyo two mu mazi twitwa turtle iki kiciro cy'utwo manyamasyo two tuba ubuzima bwatwo bwose mu mazi utu tunyamasyo dukunda kugaragara cyane mu bishanga cyangwa se mu yandi mazi magari nanone kandi utu tunyamasyo iyo tugenda mu mazi dukoresha amaguru n'amaboko kandi dukunda kugenda ahagana hasi mu ndiba y'amazi iyo turimo kugenda rwose tugenda dusa nk'utwoga nk'udufite ingashya niko na ibyo icyo bita icyubi ibyubi ariko kandi ngo tugenda ahagana hasi kundi bayamaze ikico cya gatatu rero anacyo abahanga mu byanye n'ubuvumbuzi bw'ibinyabuzima bitandukanye icyo baheruka gushyira hanze cyangwa se kugaragaza n'utunyamasyo twibera mu mazi natwe tuba mu mazi ariko ngo ubwo kubw'utunyamasyo bwo bukunda kuba ahantu amazi ariko aho butandukanye n'ubugenzi bwabo bwo mu mazi twavuze haruguru nuko utungu tuzwitwa terrapin ngo tuba mu mazi meza asukuye ntabwo dushobora kuba mu bishanga twibera mu mazi meza asukuye kandi ngo mu gihe turimo koga cyangwa se mu gihe turimo kugenda mu mazi dukoresha umurizo n'amaguru y'inyuma mu koga mbese tugenda dusa nk'udusunika dukoresheje amaguru y'inyuma dusa nk'utugashyarika amaguru y'inyuma n'umurizo mu gihe twatundi twabonye hejuru twitwa two mu bwoko bwa turtles twirimo tugenda dusa nk'uturimo kugenda tugashya dukoresha amaguru n'amaboko icyarimwe turimo kugenda tugaruka rero kuri utu tunyamasyo reka nkubwire ko mu mico itandukanye utunyamasyo tugenda tugira icyo dusobanura bigiye bitandukanye izi ngero zihari zidufasha kumva neza uburyo burya ngo hari utunyamasyo twabayeho tukagenda dusiga n'ibigwi bitandukanye mu mico itandukanye urugero nko mu Bushinwa akanyamasyo ni ikimenyetso cy'umuco ku bijyanye no kubaho ndetse no kuramba igihe kirekire cyane muri iki gihugu hari akanyamasyo kitwaga Tui Malila akango kajyanwe mu bwami bw'Ubwongereza kajyanwa nabongereza kajyanwa n'umwongereza witwaga James Cook nk'impano yo kwifurizwa ubuzima bwiza ndetse no kuramba ku muryango ku muryango w'Ubwongereza muri rusange aka kanyamasyo rero kahawe umuryango witwa Tongan kugira ngo kabe nk'ikimenyetso cyo kubifuriza kubaho no kuramba bya bindi mutwifuriza noheri kuramba mu myaka runaka nge uzajya unyihera akanyamasyo uzajya mpitamenya icyo uvuze noneho ngo aka kanyamasyo kitwaga Tui Malila aka kanyamasyo ngo kavutse mu 1777 nuko kaza gupfa tariki ya 19 Gicurasi hari mu 1965 gafite imyaka isaga 188 yuzuye neza koko nyine kubera kuba n'akandi kanyamasyo kitwaga Hanako ko katanzweho impano gahabwa umwami w'abami w'Ubuyapani kamaze imyaka myinshi kuko ubwo kafaga ku itariki ya 17 Nyakanga mu 1977
karindwi kari kamaze imyaka 226. Urumva ko utunyamasyo mu muco w'Ubushinwa umushinwa yaguhaye akanyamasyo cyangwa se yakakoherereje abakwifuziza kuramba no kubaho iteka ryose cyangwa se igihe kinini. Mbere yuko dukomeza n'ikiganiro, reka mbaho umwanya, reka mfungure tuganire kugeza ahangaha. Ese koko turi kujyana akanyamasyo, turi kugenda tugasobanukirwa kurushaho? Bwagiye buza witwa Mugisha Inosi Batimwiriwe neza Nkindi Patrick tini Mugisha Inosi binda bumvira hano Butaru umudugudu wa Mugera twagwaye kaze turi kumwe kabisa tugeze ayo makuru ya kanyamasyo ibyo karya uzatubwire kunyoni yitwa Insheshebelezi uzabukoze turi kumwe kabisa umugoroba mwiza Insheshebelezi ewan irizina rwa mbere ndyumvise wasanga rukundi nsanzwe nyizi wenda akaba ariho turimo gutandukanira ariko ninyimenya rwose Insheshebelezi ndaza kubaza nsanga hari ubundi buryo bayita iyo ngiyo nta kibazo tuzayigarukaho. Witwa Ambassador Birgeto ku Kagihanga Tamahoro Nkindi ni intumwa ya Rwanda Claude ku Kagihanga Iburera mu murenge wa Nemba mu kagari ka Kanyamugari mu mudugudu wa Karyango. Ati Nkindi ndagushimiye cyane, uri umwarimu mwiza cyane, twigisha uko twabungabunga ibidukikije ibinyabuzima. Urakoze cyane. Uwitwa Tuyizere Olivier w'Ibusengo Gashirwe ati umeze ute Patrick Nkindi, komeza ugubwe neza hano Ibusengo mudugudu wa Gashirwe twagohaye kaza mu kiganiro. Kongingo ati none se kanyamasyo kaba mu misozi ko numva ngo imodoka yakanyura hejuru ntigapfe, none ako mu mazi nako byaba ruko? Ati none se ko akanyamasyo kaba ku misozi bavuga ngo niyo imodoka yakanyura hejuru ntikapfa, nako mu mazi nako niko bimeze? Ndaje ngusubize rwose Mafiriyemi ati inkerengagi n'ubuse rw'inyabuzima kigano kidufasha gusobanukirwa byinshi binyuranye. Akalaba Solange ati Nkindi wirihute na guhaye ikaze mu kiganiro inkerengagi, ndakumvira mu murenge wa Busogo turi kumwe ntagukuraho urushinge. Urakoze cyane Solange. Agatorika mabwire ko rwose twamaze gufungura mirongo yacu ya telefone, ufite igitekerezo cyose cyangwa se nyunganizi turaza kuguha umwanya. Kasiye Kabanza atwiriwe neza Nkindi mbakurikiye ndi Burera mu Gahunga ku kiganiro inkera y'ingagi turabakunda cyane, tugeze amateka y'akanyamasyo nkwifurije umwaka mushya muhire. Nsuhuza Zakariya n'umuryango we n'inshuti zanjye n'abavandimwe banjye. Yego nibyo bakumvise rya mukuru Jean d'Amour ari inyamicucu. Ati mwiriwe neza Nkindi hano Butaro Nyamicucu turi kumwe mu kiganiro ntago kubaganya urushinge, turi kumwe gatanu kandi. Urakoze cyane rwose ntago kubaganya urushinge ariko kandi witwa Maniriho Gisa Frederic. Allo mwiriwe neza? Yego. Itonderere Musanze witwa Solange. Yego Solange. Nanda kinyamasyo karabyara? Akanyamasyo? Ndaje nkubwira uburyo kororokamo rwose Solange. Solange ifitiye amatsiko nimba akabyara cyangwa se gatera amagi. Frederic Maniriho Gisa ati mwiriwe neza Nkindi Patrick. Ni Frederic Maniriho Gisa mudugudu wa Mutuzo mu kagari ka Rugisha umurenge wa Mputsi. Ati ese akanyamasyo turya iki? Ese ko mbona kagenda buhoro kakora urugendo rungana gute ku munsi? Alo.
Oui. Meze neza, witwa ndaherereye. Ndayambaje. Yego ndayambaje. Noneho. Yego. Nshimiye kurusobanura zimaze akanya matyo na byishijwe tukazio. Yego. Ariko ni a telefone niwe yaciye kuvuza ati halo halo wiwe urimo kuvuga uti nari nkubwiye uti yego twishimiye kumenya ibyo byiza by'akanyamasyo nyine kuko nyine kwagateye turagushimiye iki kiganiro turagikunda urakoze cyane urakoze cyane ariko yego ntago mwazi neza ariko numva ariko muvandi telefone yawe rwose ntago irimo gukunkundira ngo nkumve neza uraba wihanganye rwose pe uze kugaruka ariko ubu ngubu ntago ndimo kukumva neza uraba uraza kuba unyihanganiye mu gakeya cyane energy dialo rero hari abarimo kutubaza bati ese akanyamasyo kororoka gate kabaho gate ariko reka mbanze nitabe uyu nguyu nawe numva icyo atubwira energy radio allo allo yes bites ni byiza akakumenya ko akanyamasyo karya nuko kabyara babanje katwibwira muvandi yitwa nkurunziza ive imugahunga nkurunziza ive urifuza kumenya ko akanyamasyo karya nuko kabyara nkabasuhuza sheri wanjye w'Imana na mesi sheri wawe w'Imana byumve neza rwose arakoze cyane ati ndifuza kumenya uko karya n'uko kabyara mukororoka kwa kanyamasyo rero habaho gutera amagi akanyamasyo ntabwo kabyara ahubwo habaho gutera amagi habaho gutera utugi dutoya ariko tugera cyangwa se turenga utugi dusaga 20 akanyamasyo gagiye gutera gatera utugi dutoya ariko nanone dusaga tugera kuri 20 hari nubwo kumwe na bumwe bw'utunyamasyo bushobora gutera igi rimwe cyangwa se abiri ntabwo amagi y'utunyamasyo abanganya umubare ahubwo bitewe n'ubwoko birashoboka ko habaho agatera menshi n'agatera makeya igihe cyo kubyarira cyangwa se cyo guturagira ayo magi yatewe gifata iminsi iri hagati y'ijana ndetse n'ijana na 60 akanyamasyo kamaze gutera igi gishobora kugafata iminsi iri hagati y'ijana ndetse n'ijana na 60 uko byagenda kose rero uko byamera kose aho wagasanga hose ntabwo uzigira ubona akanyamasyo kateye amagi ku manywa oya buri gihe iyo kagiye gutera amagi kayatera nijoro hanyuma rero akanyamasyo k'akagore gahita gafata ya magi kamaze gutera kakayataba gakoresheje umucanga cyangwa se itaka risanzwe cyangwa se ibindi bintu karemano ntabwo ushaka gusanga kayubitseho imbehe cyangwa se kayubitseho urujyo cyangwa se ikibuni cyangwa se umwenda oya gashyiraho umucanga gashyiraho itaka cyangwa se ikindi kintu karemano iyo akanyamasyo kamaze kurarira ya magi kamaze kuyashyiraho nyine wa mucanga mu gihe cy'iminsi twavuze haruguru gahita kayavaho cyangwa se kayavanaho wa mucanga kakayakata kakayakata mu gihe cy'indi minsi iri hagati iri hagati ya 60 na 20 karayakuraho wa mucanga kamara kuyakukura wa mucanga kakigendera kakayasiga mu gihe kiri hagati y'iminsi 60 n'iminsi 120 hanyuma ya magi akabona kuvamo utunyamasyo dushya ibi bivuze ko akanyamasyo katajya gafata umwanya na muto kwita ku bana bako kuko bavuka karamaze kwigendera hashize iminsi ishobora kugera ku 120 karigendeye rwose ntabwo utunyamasyo tumenya twa nyina cyangwa se natwo ngo tumenye akana kako ubunini bw'igi ry'akanyamasyo rero bushingira ku ngano ako kanyamasyo gafite ako kariteye nyine nimba ari kanini igi riba rinini iyo ari gatoya igi riba ritoya igice cyo ku nda cy'akanyamasyo nacyo ubusanzwe kiba gikomeye cyane nk'icyo ku mugongo wa wundi wambwiye ati ese imodoka koko yagacaho ntikagira icyo kaba gusa buriya ngo ahagana ku murizo w'akanyamasyo by'umwihariko ku gice cyo ku nda y'akanyamasyo ahagana aho twakwita nko ku nda ariko ahagana hasi inyuma ku mu maguru
haba hariho umwanya uya gukora ishusho y'inyuguti ya va kugira ngo umurizo utazabangamira uguterwa kw'amagi. Mbese hasigaho akanya kamfite ishusho y'inyuguti ya va kugira ngo hazabashe kunya kubahanyuramo igi mu gihe kari mu gutera. Nkuko twavuze haruguru, akanyamasyo kenda gutera gatangira gucukura mu butaka ahantu ho kuzaterera ya magi yako no kuzatuma utunyamasyo tuzavuka tuzabasha kubona uko twibeshaho. Mu minsi itatu hagati itatu kugeza kuri irindwi ya mbere rero utunyamasyo tumaze kuvuka tukiri dutoya to dutunzwe n'ururenda rwo mu magi ya banyina nyine ya magi kugeza tubashije kugira imbaraga zatuma tubasha kwishakishiriza ibyo turya. Kwa kundi mwijya barimo cya kintu kimeze nk'ururenda mu minsi iri hagati y'itatu n'irindwi utunyamasyo tuba dutunzwe n'uru rurenda. Ibitunga utunyamasyo tukiri dutoya rero biratandukana bitandukana n'ibitunga utunyamasyo dukuze. Urugero nuko nk'utunyamasyo dutoya usanga twirira iminyorogoto, udusimba duto duto twinigwa habiri n'ibindi bitworohera cyangwa se bikatwonongera n'intungamubiri, mu gihe utunyamasyo dukuze two usanga turimo kwirira ibyatsi, turimo kwirira imbuto, bene ibyo ngibyo n'amababi. Ushobora kuzise nabwirwa n'iki akanyamasyo k'akagabo n'akagore? Buriya ngo ukibona akanyamasyo ushobora kwifuza kumenya niba ari akagabo cyangwa se ari akagore. Amatsiko ntago ajya ashira. Gusa itandukano ry'ibitsina hagati y'akanyamasyo k'akagabo n'akagore rishingira ku miterere rusange yatwo. Urugero n'utunyamasyo tw'utugabo tuba dufite ijosi riririre kandi ryuzuyeho iminkanyari myinshi kurusha utunyamasyo tw'utugore. Nubona akanyamasyo ukabona gafite ijosi isa nk'aho ryavuyemo cyangwa se rirerire, ariko nanone ukabona rifite iminkanyari myinshi, uzamenya ko ngako ari akagabo. Nanone kandi ngo amajanja y'utunyamasyo tw'utugabo nayo aba ari maremare kurushayo ay'utugore. Iyo urebye ku nzara yazo usanga zifite icyo nakwita nk'intoki cyangwa se amajanja maremare kurusha utugore. Tuvuye kuri ibyo ngibyo rero, ikindi kintu gishobora gutuma umenya utunyamasyo aho turiwe tuvuga ngo kanakagabo kanakagore gikomeye kurusha ibindi, ni ugutandukanya utunyamasyo bigendeye ku bitsina ariko ukarebera neza ku mirizo yatwo. Iyo ushaka kumenya niba ari akagore cyangwa ari akagabo urebera ku mirizo yatwo. Muri rusange utunyamasyo tw'utugore tugira imirizo mitoya kandi ireba hasi, mu gihe utunyamasyo tw'utugabo tugira imirizo miremire kandi kumpera igasa n'ireba hejuru, kagasa nk'akigondora kareba mu hejuru ho gatoya cyane. Ku isi yose ahantu henshi ushobora kuhabona utunyamasyo. Urugero nko ku mugabane wa Amerika, utunyamasyo tugaragara mu majyepfo y'igice y'iki gice cy'amajyaruguru y'Amerika y'amajyepfo, ni ukuvuga mu bice bya za Panama, za Ecuador, ibice bya za Mexique. Ahangaha utunyamasyo turahaboneka. Tuboneka kandi mu kibaya cya Mediterane, ucyambuka rwose mu majyepfo ashyira uburasirazuba bwa Aziya. Muri Afurika utunyamasyo turagaragara mu bihugu byinshi, cyane cyane ibyo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ariko kandi utunyamasyo dukunda kwibera ahantu hari ubutayu cyangwa se ahantu hari ibice by'umutse, ibice by'umukenke, mu mashyamba, ibibaya n'ibishanga n'ahandi. Nkuko nabikubwiye, utunyamasyo muri rusange dukutungwa n'ibyatsi, n'indya byatsi. Mu byo turya harimo ibyatsi, utubuto dutoya, amababi, indabo ndetse n'imbuto zimwe na zimwe. Ibi ni bimwe bishobora gutunga akanyamasyo. Nubwo nakubwiye ko habaho ibyiciro bitatu by'utunyamasyo, ariko ibizwi cyane ni bibiri. Icyakora muri ibyo byiciro byose habaho ubundi ibyo twakwita nk'imiryango cyangwa se sizuko nabyita ibiryango. Ugasanga n'utunyamasyo tujya gutera kimwe ariko tugatandukanira nko kwibara. Rusangiro habaho ubwoko bwinshi bw'utunyamasyo cyangwa se bw'imiryango y'utunyamasyo, gusa hariho ubufatwa nk'ubwibanze muri bwo. Hari nk'ubwo uzasanga bwitwa red footed tortoise, n'ubwoko burangwa no kugira amaguru cyangwa se amajanja yenda gutukura.
rutwe twa yellow footed tortoise ubwo burangwa no kugira amaguru cyangwa se amajanja yenda kuba umuhondo hari ubundi bwitwa surkata tortoise ubwo kubwo burangwa no kugira amajanja manini cyane manini pe hanyuma utwitwa leopard tortoise ubwo nubwo ko burangwa no kuba ufite utubara kugikonoshwa cyo kumugongo akarimo mvuga twitirira ingwe nanone kandi hari utundi twitwa Greek tortoise ubu n'ubwoko buvugwa bivugwa ko ari umwihariko w'igihugu cy'Ubugiriki hanyuma hari ubwitwa Russian tortoise ubu n'ubwoko bwitirirwa igihugu cy'Uburusiya kuko bwibera ahantu hakonje cyane kwa ni Elize atimire neza Patrick twagaye kaza mu kigani inkera y'ingagi n'ibisanzwe ni Elize wiburera mu murenge wa Kinoni mu kagari ka Nkumba wa moye Olivier Duranati today is the special day mwireho neza nkindi Patrick ni uwa mamaye Olivier Drone ndimo kubumvira hano iburera mu mwiko ku kigina twabaye kaza mu kiganiro inkirenga gino rusubirwa ibinyabuzima tubateze yombi na gukuraho urushinge turabakunda cyane ubutamuza tubwira inyamaswa yitwa impara muzaba mukoze cyane Mafieri Emi akatwe twa butumwe twabusomye yitwa Bireme Silage ati umwiriwe neza nkindi Patrick ikaza mu kiganiro inkera ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ati ese akanyamasyo kamari iki ibihingwa ndaje ngusubize rwose nimye kubera ko akanyamasyo nakubwiye ko kitirwa umwami w'ibimera umwami kazi w'ibimera Yes Nezirede alo. Wi ndakumva neza witwa nduherereye. Expansenge yumva Emmanuel merere ye mugakiza. Yego Emmanuel uri mugakiza? Yego turakumva. Senjumva yibereye mugakiza ntago ari mu kuvuga rwose ntago ari mu kuvuga. Witwa Twizera Imana Emmanuel ati mwire neza ni Twizera Imana hano mu mudugudu wa Karamu mu santere ya Adelina kabisa tuguteze yombi kandi twaguhaye ikaze ese akanyamasyo kabyara karabyara cyangwa gatera amagi nizere ko wasubijwe akanyamasyo gatera amagi nize Imana muri shingiro ati tubateze yombi muzatubwire kugasimba kitwa inturo birashoboka ko yaba ari inturo energy dialo oui mwirewe neza yego ni kuri energy radio wahageze witwa nduherereye yego mugisha alo mugisha yaraje kutwibwira ati banyita mugisha si aho ngaho uri kuvugira ni kuri radio ibindi bintu rero bishobora gutuma umenya neza akanyamasyo rekamaza n'akirene uyu nguyo alo alo winda kumva neza umaze ute nyindi we meze neza witwa nduherereye ndayambaje ugarutse mu kanara uga turikumvikana yego ndayambaje nari ndimo nkubwira yego ngo agasimba bita agasamunyiga ujye ukamenya agasamunyiga yego waza tubwiye hose agasamunyiga tuzakagaruka ho rwose muzaba mukoze nawe ubundi kigana cyane turagikunda cyane murakoze cyane agasamunyiga kamwe kanuka bya hatari tuzakagaruka ho nta kibazo murakoze umugore wa mwiza mwanya murakoze cyane nani nanjye kubwira ni ibindi bintu ushobora kumva ku cyangwa se kumenya ku rusobe ku bijyanye n'akanyamasyo ni alo yes niro neza radio ni kuri radio radio wahageze witwa nduherereye yego Jiribero y'Inyamasheke utamuzi kana n'umusobanuro ku kumpara
Impara. Yego. Impara gusa tuzayigarukaho pe abantu b'inyamasheke muyumve, sibyo? Yego. Sawa urakoze cyane. Uranga ibindi bintu ushaka kumenya ku kanyamasyo nuko uriya ngo akanyamasyo mu buzima rusange bwa ku mu mibero yawo nk'akwandu uvuga ngo ni umuntu abaha imyaka inini akanyamasyo mu buzima rusange bwa ko kabaho imyaka iri hagati ya 90 ndetse na 250. Utunyamasyo kandi tumara igihe kinini tureba hanyuma mu gihe kitumba nibwo ngo nibwo tuba tubasha gusinzira. Akanyamasyo gashobora kumara igihe kinini gakanuye amaso katarasinzira hanyuma mu gihe cy'itumba ngo nibwo nibura tubasha kubona gatoto. Nanone utunyamasyo iyo habaye ikintu runaka, iyo habaye ikintu runaka duhita twirukankira kwisha mu gikonosha cyatwo, kuko ngo nicyo kintu cyonyine gituma utunyamasyo tugira umutekano n'ubwirinzi bisesuye. Nta kintu cyamena kariya kiriya gikonoshwa kugira ngo kijye kwangiza akanyamasyo. Utunyamasyo tugaragaza itandukaniro rigaragara ry'ibitsina, ibivuze ko utugabo twigaragaza n'ututugore tukigaragaza, kandi kwitandukanya biroroha rwose nk'uko nagiye mbigusobanurira. Utunyamasyo tw'utugore nitwo tuba tw'utugabo nitwo tuba ari tunini mu mubyimba kuruta utw'utugore. Hanyuma utunyamasyo dutera amagi ashobora kugera kuri 20 cyarimwe. Hanyuma nanone utunyamasyo dutaba amagi yatwo mu mwobo mu gihe kiri hagati y'iminsi 90 na 120, hanyuma ya magi akituraga. Reka nkwibutse ko mu gihe cyo kororoka utugabo dukubita amaboko yatwo cyane kugira ngo tubashe kwerekana ubushongore n'ubukaka ku tunyamasyo tw'utugore, kwa kundi kaba kivuga imyato kati ni ngiye umugabo ukubereye, ni ngiye kivuga kivovota. Nanone kandi mu gihe cyo kororoka utunyamasyo tw'utugore dufite ubushobozi bwo kubika intanga ngabo twakiriye mu gihe cy'imyaka igera kuri 3 cyangwa 4, kugeza igihe gashakiye kororoka, kugeza igihe gashakiye gutera ya magi. Dushobora utunyamasyo dushobora gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se kubangurirana, akagore kagafata za ntanga ngabo kakazibika imyaka iri hagati y'3 n'4, kuko ngewe nzakubyarira igihe nzashakiye. Wazi ukabaza iki? Birashoboka rero ngo kashobora kumara imyaka iri hagati y'3 n'4 kugeza igihe gashakiye kongera kororoka, kakazikoresha bitabaye ngombwa ko kongera guhura n'akandi kanyamasyo k'akagabo ngo bikore imibonano mpuzabitsina. Imyaka iri hagati y'3 n'4 kabitse intanga kugira ngo kazabashe kongera kubyara bitabaye ngombwa ko kongera guhura n'akagabo. Alo, yungayisa agenda. Ni byinshi twavuga ku kanyamasyo, ariko impamvu imwe ishobora gutuma aho tukabonye tugasigasira, aho tukabonye twifuza ko gakomeza kuramba, nk'uko Mahoro Bireme Silage umubyanga we yakitubaje kuri Facebook ati akamaro k'akanyamasyo kubijyanye n'ibimera nakahe. Akamaro k'akanyamasyo kubijyanye n'ibimera cyangwa se n'ibinyabuzima bindi ariko bituruka mu butaka, buriya akanyamasyo kuko ari kamwe mu nyamaswa zirya imbuto, ni kamwe mu nyamaswa iyo karimo gukocora utubuto turataruka, iyo karimo kwituma utubuto tuba twasigaye mu mwanda. Aho ngaho hose twara tubuto rero turimo kunyanyagirika turongera tukamera tukaba ibindi binyabuzima by'ibimera. Aha ngaha ndikushaka kukubwira ko hari nk'igihe uzajya kubona ukabona nk'ipera mu ishyamba ry'inzitano, ukibaza iri pera ninde wariteye ahanga, ukahasanga nk'urusenda se, ukahasanga ikindi kimera byakugora kumenya ngo ninde wakihateye. Akenshi bene ibi bimera usanga byaragiye biterwa n'ibindi binyabuzima, kandi muri ibyo ngibyo ikinyabuzima kiza kwisonga mu bijyanye no gukwirakwiza imbuto ku butaka na akanyamasyo. Nyamuneka hari ibyatsi byinshi ushobora kuzisanga utakibona, ibimera byinshi ushobora kuzisanga utakibona kubera ko utunyamasyo tutabashije komeza kubirya. Kugira ngo urugero rwumvikana, ubu ngubu gerageza kugera mu gutambika mu ishyamba rya ryo ryose umbwire ngo ni hehe dushobora kongera kubona, ni hangahe cyangwa se ni amashyamba angahe dushobora kwinjiramo tugatangira kubona ibimera bitandukanye byera utubuto turibwa cyangwa se turibwa n'utunyamasyo. Urugero nk'utubuto twitwa amashereka,
ahangije nanura ari tubuto twitwa amasuruswadi sinzi nimba utuzi tura tubuto twose duto dutoya dushobora kuba tumwe mudukwirakwizwa nakanyamasyo. Alo energia dero. Alo wi ndakumva neza. Alo wi ndakumva neza. Nejirezi, hallo. Wii, mnirewe neza? Yego. Amakura makuru? Neza. Witwa ndo yerere he? Witwa Aline Merere Ngororero. Yes, Aline Ngororero. Yego, mwaza asubaru liye kugasimba kitwa Ichinyamushongo. Ichinyamushongo? Yego. Eee, urajishaka. Yego, rwose ibyo ngibyo tuzabikora mu bigano byacu by'ubutaha. Wowe icyo usabwa gukora ntugacikwe n'ikiganiro inkera ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima kuwa kane saa moya kugeza saa mbiri. Sawa, murakoze. Murakoze cyane Aline Ngororero. Reka rwose mboneho no gushimira abantu twabanye abatwumvise bicecekeye. Reka nimuhe amahirwe uyu ngwi anahita anadusohoreza. Energy Radio, alo. Alo. Wi, mwiriwe neza. Murakoze na Egide. Yes, Egide. Kazi kabure mu murenge wa Kagogo. Yes, Egide Kagogo. Zansobanurize maswa yitwa girafe agasumba shamba. Agasumba shamba, nyamaswa yitwa girafe agasumba shamba. Mu kinyarwanda agasumba shamba. Yego. Murakoze cyane. Yego na. Uyu ngwiro niwe muntu wa nyuma twakiriye ku murongo wa telefone n'ubutumwa bugufi. Ndatekereza ko ubwinshi namaze kunyuzamo ijisho cyangwa se amaso. Ndashimira abantu bose twabanye mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima rwo kuri uyu munsi, aho twagarutse ku kanyamaswa kitwa akanyamasyo gafatwa nk'umwamikazi w'ukororoka kw'ibimera byinshi muri iyi si. Ibimera byinshi muri iyi si bishobora kuba byabaho biturutse ku kuba aka kanyamasyo kariho cyangwa se kabayeho. Ni ngombwa rero kugira ngo tukabonye tugasigasire. Nakubwiye ko utunyamasyo turi mu bwoko bubiri. Hari akanyamasyo ko utunyamasyo two kubutaka, nyamuneka nukabona ntuzagafate ngo kajugunye mu mazi kuko nukarohamo kazapfa. Nanone kandi ako mu mazi nukabona ntuzakarobe ngo kitiranye n'akimusozi ngo uje kukororera mu rugo. Oya, korora inyamaswa ntago byemewe, inyamaswa zo mu gasozi. None rero mu twatundi two muri cyakiciro cy'utunyamasyo two mu mazi hazaho akandi kiciro ka kabiri. Muri kwa kubaho kwatwo harakogesha amaboko n'amaguru icyarimwe, ariko kandi hanakandi kitwa hanakandi kogesha amaguru n'umurizo by'inyuma, amaguru y'inyuma n'umurizo. Birumvikana ko utunyamasyo kugeza isaha kugeza ahangaha aho ikiganiro kirangiriye rwose umaze kumenya byinshi. Akanyamasyo kaba imyaka myinshi, nakaba imyaka 255. Reka rero mbasezera mbabwira ko ikiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ari kuwa kane utaha ku isaha y'isamuye rwose kugeza ku isaha y'isambiri. Nge nitwa Nkindi Patrick, ndabashimiye kandi ndabakunda cyane, ndabakunda rwose kubera ko duhuje umugambi umwe, duhuje umugambi umwe wo kurengera no gusigasira urusobe rw'ibinyabuzima. Naho utaha urahere neza. Bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo. Bw'abantu baturiye parike y'ibirunga abafite aho bahuriye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima by'umwihariko ingagi zo mu birunga byose ni mu kiganiro inkera y'ingagi Gorilla Catch Night.
ni buri wa kane isamo ya zani mugoroba kugeri sambiri inkera ingagi. Wow, ibyiza bitatse u Rwanda.